Bro.
Vivo FM. Ewoni dasi ilimi nafasha abantu rwose kuri internet nziza. Gukora umurimo iri gukora umurimo barakubwira batijiga 30 turaze gukabukira mu gihe cy'ukwezi kose ugabnire naba kuri WhatsApp downloading mbonera kuramutsa mucuti wanje Kavenya Jean Paul hariya muri Canada mukanye twaganiraga kuri WhatsApp avuga ati mukomere nabo bafosti inyo baramutse tikoze neza cyane. Ati nzabafasha kwishyura ibyo biryo bariye batashaka kwishyura. Naza ari ikipe iri kwishyuza none buriye bwo bari kubivuga se oya nubwo ni ikibazo cy'abo bantu bajya mu makipe bose ntibaba bariye ubwo rero etinete y'ibihumbi bitatu rojiga 30 mu gihe cy'ukwezi kose jiga imwe ya buri munsi n'amayinite utamara yiherekeza kandi akanyenyeri 255 akanyenyeri 0 urwego ukurikiza amabwiriza uyigure barakubwira bati iyo uyiguze ukoresheje nyine Airtel Money baguha n'icyacumi hanyuma na telefone 2020 ya smartphone ijyamo internet ya 4G baguha mu gihe cy'ukwezi kose ku buntu bati rero Airtel burya ni Horizon to imagine cyane kabisa. Hanyuma twongeye twibutsa abantu ko muri Keza and Land Cruiser Shop bari gukora imodoka kabisa n'aka kanya wayijyana yo ifite ikibazo keneye igaraje ryiza kabisa rijyanye n'igihe rifite tekinoloji ya nyayo handi imodoka bayisuzuma bakareba ikibazo ifite bakayinjiramo indani. Aho ngaho rero ni muri Keza and Land Cruiser Shop bakaba baherereye hariya mu Gatsata rwose niho babarizwa basangeyo hariya kuri station ya gas oil iruhande rwawe urabona icyapa cyanditseho Keza Shop maze imodoka yawe bayigukorere bananagufasha gukorera interior design kuba imodoka mo imbere bayitunganya ama seat covers amatapi hanyuma bakanagufasha ibyo bya vola kabisa amaradiyo mu modoka byose baragenda babikora muri Keza and Land Cruiser Shop. Hanyuma mutangazaji muri Monaco Cafe ubaye amasaha rwose birahiye wajya muri Monaco Cafe ukafatira ka cyayi ndetse ukanakorera ka meeting rwose umeze neza kuri ka salade kawe ka potage kawe icyakura mu kanya rwose kiraba kikugezeho rwose ugenda wifata neza cyane muri Monaco Cafe. Abana bari barasubira ku mashuri nawe rwose wakabonye agafaranga dore mu mpera z'ukwezi sohoka n'abana hariya bajya mu bikinisho bakine kandi bahidagadurire. Ariko muri weekend imipira yabaye y'iburayi rwose ku maekaranje ya rwose mwajya mukareba imipira yo mu mibyizi irabaye mwajya mukareba hose rwose Monaco Cafe niho hantu heza mu mujyi wakwicara rwose ukumva uguwe neza. Hanyuma Yego Manufacturer Limited nabo bati nyabuneka bati uru ni uruganda rwazobere rwabakoreza bombo ndumunyazandu umunyarwanda mukaryoherwa atari ko bakora ne bombo z'inkorora n'izindi bombo z'ubwoko butandukanye batari ko tubazanira n'ibyo kunywa biryoshye hajya ngo yahindi yitwa coconut. Kera kakiza ni Kigali ka kera ka coconut n'ubu kakari nyine ubu ngubu wagasengera umutoto umutoto akagenda kwirahira n'ubu ngubu wakamusengera kuko kongo kaba gahumura hari ibindi biba bitahumura kaba gahumura neza kameze nk'aho wariye shikarete rwose cyane kabisa kabizu mu ariko bazana na gorilla jini na harya ni Ryan vodka bakakugira na Ryan hat wayikira izo zose rero ni muri Yego Manufacturers urabasanga ariya igahanga mu cyanya cy'inganda cyangwa se unabahamagare kuri 0 7 7 5 7 5 7 21 21 ikinamba utusavu nacyo bakababwira bati imodoka zanyu muzizane tuzoze tuzitunganye bati ni muri hariya muri station ya engine hariya Sonatibe imbere ya Classic Hotel bati dufite abanamba babigize umwuga bazoza neza bakoza amatapi bakiza muri moteri bakoza inyuma ku irangi bakahoza hose bakora n'icyo bita full wash koza imodoka yose. Hanyuma rero bati abanamba bacu dushobora no kuza imodoka yawe tukayivana ku kazi ahuri bitewe n'uko nta mwanya ufite tukayoza tukayikugarurira bati rero ngwe n'uturebe muri autosave tukogereza imodoka neza. Yes ngawe ngo kubwo rero twe twagarutse twadusozaga n'umukino wa Musanze abaye iki rero ndasi mukanya niya guserezaga kuvuga ngo wararahiye indahiro yawe se bayizana
aho ejo bundi nawe none se niri kuri internet rero ari kuri TikTok re nawe yoba narayibagiye ngo ngewe kandi wakurahizaga nawe yari umureyo none ni buri muri apeli maze umva ikintu ibintu byiburungusho ariko mugane kano karariyose eh cyane kabisa ariko sana ikugiraga ni showbiz bamwiri munago muri piranya ni muri apeli ho yararahiye mugane wawe ariko mugane nawe uzatwarenda yiro muri PR mugurane ugende umuhagarikire ubwe ati ndahiro utirahira ndahira kuri murahira urahire murapeli seje bakwemera mpatungo oya wowe uzawagarariye wowe wabimukoze cyose ko mubana mwari kumwe Tanzania ibyo by'amarozi babibahuzanya ibyo byo kurya ishoronge ngo musangira mwabikoranye Tewe wari ibyashema Fabrice ati na urya ibyagorira zinyuro zinyuro z'ibiryo koko cy'abanyamakuru iyo ndumya mwabivuye mu rwego umwuga umwuga mu mazabi nababwiye none undi nawe ati ikibazo munda uyu mwuga ndabusohoka mu Ngiye rwana nabyo ngiye gushaka undi murimo ntago ibintu nabo babonaga abantu bagicanye mu mwuga ngiye by'indege wende by'indege reka indege byabe abantu bagira naho bapfa n'ibyo biryo kurya koko ngo we ngo waririye aha ngo nge ngo nari icyorongi rimwe ngo we ngo pachi ngo aya ibyo icyorongi narabikeka ngo yego ngo we uve ntari yakuguriye ibinini mu minsi irimbere wa mugani turaza kubikwiye ntago bikwiye kujya kuri mu minsi irimbere turaza kumva n'abaguriwe abagore wa mugani nigera kubwiye niho bigana byumva kuko hari no bansekeje bavuze ngo ahangura n'umukomisioneri w'abagore nekereza uburyo atazi no gutereta Komisioneri se bigusaba kumenya kubaka inzu. Abakomisioneri n'abafundi kubuza aho bari. Uzo mukomisioneri yari kugira ngo inzu yubatse neza. Ntazi n'iby'ibyubakire wa. Mera ngamutanga ajya kugera ngo uyu mukino iyi modoka ni nziza kandi ntatumye imodoka nta modoka nafite. Mera ngapadiri wigisha umubano atari abana n'umugore. Ubwo rero nibyo twari dushoje kuri iyo Musanze bwo champion akizwa kadomo ihiti ikaze ikipe y'igihugu. Ariko tutarajya mu ikipe y'igihugu reka manze mbabwire. Ikipe yitwa Kiyovu Sport. Iyi nayo ibibazo byayo na FIFA byari bitaranoga neza na nubu barundi batarandikira nka yanjye icyo ni kimwe ariko ku munsi wejo bagiye muri Ferwafa irabiva bari barigeze ngo banyira ndabizi niba ariko ntabyita bajya muri Ferwafa ibaho umurongo ubu ngo bamakuru dukura muri Ferwafa nuko ngo rwose FIFA babirimo ku buryo biri bizakemuke abakinyi bakandikishwa icyo ni kimwe ariko bakandikishwa bagira bya bindi maze igihe mvuzi yabahanda mvuga nti abarundi ni mureba nabi hari igihe bazabagumukira bakabakora wayisi ntamba nti ari igihe ntamba ku rugamba bazabavumbukana umukino rimwe na rimwe ntimuwukine kandi mwawuteganya mbwa minsinzi ku wa gatandatu bigabye Bugesera bagiye gukina umukino wa gicuti n'ikipe ya Bugesera bene Sebarundi ntibigeze nta mwene Sebarundi n'umwe wigeze agaragara muri uwo mukino bari bagiye kukanyarutse kurya cyangwa gahembe umvasha bose bara niba ngo hari mutarabonamo amafaranga cyangwa babiri cyangwa se batatu bose baburira icyarimwe bakoze akanama ibi rero umutoza wabo bazanye nahari umutoza yari ahari se ntabwo abaganiriza umvasha hari igihe hari umutoza wigeze kutoza ikipe akajya atanga abagabo kumva abakinnyi yababwiye ati muramenye ntimuze ku kibuga wakazayo mwabibonye ko naje ngewe ariko nabuze abakinnyi kandi icyo gitoza nicyo cyabiringanije kirabwira kiti muramenye ntihagire uwahinduka bataduhaye amafaranga cyo kikaza kubanyuramo kikaza kwitanga numve n'impumeko byabaye wari byabaye ikipe yigeze kugenda bose bumvikanye n'umutoza ebekenye bimwe birakwepa bijya muri bisi urumva ibi rero narababwiye nti hari umunsi umwe bazabagandukana aba bantu bakabakorera ibyamfura mbi
mugatsindwa mu byo mutabitekerezaga aba bakinyi bose baburi burengera cyo giye bugesa nyine batsinze ibitego bibiri kuri kimwe muri iyo gicuti umunyaga barakina Sherifu Bayi arakina Basiruwa nawe yarakinye urumva abandi mbese barakinye bizindi nationality ariko bene se barundi banze kujyayo ba rero no kureba mu internet nuko cyo viri buze kubikemura ariko uravuga uti ni ikibazo ginateye impungenge kuko nubundi bizabana nabo sezo yose yarabazanye ubwo nukwiga nyine abana nabite strategy nukwiga kubana n'ikibazo nuko ni ikibazo ubukiza ukavuga uti nzabana nacyo Rayon Sports numvaga mu gitondo ukomanga muvuga uti bimeze bitere Rayon Sports nayo ubwo ikikomeje n'imyitozo mutangazaji ku munsi wejo twavugaga ko tuyiganiraho gace nayo yego nta makuru macya yirimo nta bicya ariko rero ni tansi na iyi periode ya 320 national y'ikiruko tujye mu makipe y'igihugu niyo kipe navuga muri aya makipe y'ibigugu ifite ikibazo cy'umusaruro kihangayikishije nuko yegereyegere iri muri APR iri gutwikira ikibazo cy'ibibazo bya Rayon Sports nyine abantu ntibabigarukeho niyo kipe ifite ibibazo byo musaruro ubundi nyine nicyo kikwereka ko nibyo mutangazaje namubwiraga nti ibintu birakomeye nubwo byita ko byoroshye hari umunsi APR yabaga ifite ibibazo ariko rero bagateza abanyamakuru gutaramira kuri Rayon Sports ibibazo bya Rayon Sports bakaba ari byo bagarukaho abahanga b'icyo gihe bagatera hirya no hino ibibazo muri Rayon Sports kandi muri APR birimo abahanga bari muri APR b'icyo gihe sibo ba kera nyine bakoreshaga muri Rayon Sports kandi bigaragara ahubwo bajya mu biteza ibya APR bajya mu biteza ibya APR ibya APR nibyo biri kugaruka ari cyane ari na gitsinda hari no mu gitsinda aho nakumvisha kuri APR harimo ibibazo twagiye kuri Rayon Sports tegere muri Rayon Leonidas abantu ubwo twe nukugana nyine ku kibazo ahanini cy'umusaruro cyo kirahari kirazwe kirahari kiranakomeye ariko abantu bakibaza kugikemura urabanza ushaka ukiri se ni ikibazo cyubakiye kiri technique gishingiye kuba kinnyi wenda badashoboye ikipe yaba yaraguze cyangwa se batarajya ku murongo ese ni kiri muri staff technique ku mitoreze tubanze dushaka ubundi Leonidas ikibazo cya Rayon Sports uyu munsi wakegeka nkuko mujya mubivuga ntabwo ikibazo ngende bugishakire mu bakinnyi nubwo wenda hashobora kuba harimo flop nkuko mujya mubivuga muti nta kipe itabura abakinnyi ba nta kigende ariko urebye nubwo wenda no ku myanya imwe n'imwe nyine harimo ikibazo cyo gikomeye cyane cyane nko kuri attack ho rwose nanjye hari ahantu mashinje ubuyobozi ndetse yewe n'uwo mutoza ariko uwo mutoza nimwe nari ukamwumva uti ukavuga uti yaje akererewe ariko ubuyobozi bwa rukirise budatekereza ku rukirite umwataka cyangwa se bugatekereza umwataka wa nta kigenda bwumvaga bizagenda bite uvugaho nesheke ku buyobozi nesheke ku buyobozi mu bijyanye no kugura umwataka ariko n'abawinga ntibiraba ijana ku ijana nabo wavuga uti yego yarabaguze ariko nabo harimo gukererwa ariko abawinga ushobora no kugishyira ku mutoza kuko ari we wazanye basane kandi bikagaragara ko adatandukanye n'abandi urumva ntago mukiyakina match imwe ngo bikomfe nawe ndaje turahita tukugeraho ngewe mu bijyanye match ya mbere umuntu ukinnyi mwiza ubwo icya mbere kuri administration ariyo yari ifite inshingano zo kugura uravuga uti harimo kutamenya ahakenewe cyane ariho kuri attack ariho ibitego bikenewe mu Rwanda ari nacyo kibazo kibagira kuko sinzi niba wibuka igihe twashyiraga ahagaragara basogokuru batatu tucakamo sogokuru umwe wafashe ikipe twigeze gutekereza ubwo ndavuga Chabarara nkavuga Cedric nkavuga Haruna undi ninde harya nawe ukwiyewe twamuvuze nawe oya bose nzi twavuze na Saidar Saidar nawe twamuvuze nyewe na Cedric twavugaga ninde wafasha njewe narababwiye nti hari umusogokuru witwa Chabarara agira gutya agakora ibishoboka byose akinyura ugushura igitego akakibona kandi igitego nicyo kiba cyatujyanye hehe kuri stade yego none murajya guhitamo wose Cedric we nanjye narashidikanyaga kuko buriya Faustinho ntitubeshyanye umuntu ubu mazi mwaka yaravunitse adakina ni zoza kuko Chabarara afite akantu kakihariko banywanye sindumva Chabarara yavunitse Chabarara araza amaze Chabarara no kumwumva match ebyiri eshatu nta gitego biragoye nabyo biragoye kuko nejo ni igitego cyatsinzwe cyaje Kigali yari yabanje gushota icyo kuri Kiyovu ni wagitsinze oya Chabarara ni umufinisha mwiza
yego nta mbaraga nyinshi ari nibyo twashidikanyaga tuti yari mu ikipe ari uko n'abandi badakina bamwe n'abamwe ariko nyine cya mbere gitego wa ugifite niyo abo bandi ko nabo bandi cyo bakeneho ni igitego igitego icyo gihe twabafite tuti rero urajya kuze haruna wamwihoreye sinzi niba mubyibuka tuti Cedric wamwihoreye ari kukazana Chabalala wanabyibuka arambajije ati hano kuri Shua wazana ndi nge ndakubwira nti nabazana bose kuko kugeza ubu ngubu ukurikije Rayon Sports tubona n'ubundi wavuga ngo wibura ni Chabalala none se sibyo kuko hagati mu kibuga barakina bo ngabo barukundo Abdurrahman n'ubwo bamukinisha hagati bakivuye babakinye n'abandi babakinye hagati ubonaho abo wahashyira bakaba bagukinira ariko still ikibazo kiracyari gushyira mu izamu n'indi ushyiramo yego icyo gihe rero Chabalala Rayon Sports ifite ibyo bibazo nyine wamufinisha ikipe yakiniga kuri bica ariko igitego kirabura yego aho rero ntekereza ko abahisemo kuzana niba Chabalala byarashobokaga kuko barabitekerezaga niba byarashobokaga nkaho ngaho bahisemo nabi hanyuma se Ronida ejo niwe wazanaga ingingo uvuga uti ibiteguye muri iyi minsi ushaka no kubishakira kubakinnyi baba winga abakinnyi bakina nimero 10 kumutoza narumware tubona rwo kuvuga ngo abo bakinnyi renga kangamaze iminsi akena wenduriye ya basane na fitness aragira abo bakinnyi ntabwo wabaremamo niba uri umutoza ukabashakamo igitego ba papure ko babitsindaga mu magaju ubu nawe nari kumuzaho okay bwo niwe ndumva ari we mu bakinnyi subwo ku myanya kuri poste si uwo twavuga ufite ikibazo nimero 9 n'uwo twavuga ufite ikibazo nimero 9 nubwo Chabalala no hari giye banamunyuza no ku ruhanda ariko ubwo ni nyine twabijyaniye rimwe n'abashaka ibitego n'abawinga nabo harimo ikibazo ntarenga kanga tuvuga ntabwo twa twamubona nk'umukinnyi tuvuga tuyi wenda ama treti cyangwa se akazi amaze guhaba zamu nakahe nubwo nawe nta bitego aratsinda ubwo ngewe nkavuga nti abazanye Haruna n'abashaka kuzana Cedric bose ni bamwe baribeshya ntacyo bari bamariye Rayon Sports uwari wahisemo Chabalala we yari ari mu nzira nziza ndabwo iryo ni ikosa ry'abaguzi ry'ubuyobozi oya mureke ikibazo turashaka kukivuga ariko ikibazo cya Rayon Sports kimaze imyaka 5 urumva cyahereye kwa Sadat icyo gihe basaruyemo umwe wenyine ari we Onana mu bandi bari baje bose babataka gikurikiraho ku ngoma basaruyemo Sarupongo ku ngoma ya Sadat Sarupongo ntabwo yaje kwa Sadat yaje mbere yaho Rayon Sports yatwaye igikombe cya mbere ntabwo ari Sarupongo hari nibyo urumva yaje hajemo umuntu umwe niwe ruka kugaragara mu babakinnyi bameze nk'aho bazaga witwa Onana ariko ubwo basaruyemo na Ruvumbu na Ruvumbu na Ogera urumva ariko kukitwa point kitwa ataka Leonidas amaze gucurunyirirwa bataka benshi sibyo benshi pe kandi ko bose badashoboye bari flop abo basanogo badanyogo urumva badinjeke ni benshi pe nyuma bose Sarupongo agendeye na urumwingo ntago Rayon Sports yongera kugira umwataka muzima ikibazo kikaba kivuye ikipe mu myaka 5 buri gihe urevuga ngo tugomba kugura umwataka karundura bakakivuga ariko nikirashirwa mu bikorwa nta nubwo wenda bavuga ngo tuguze na babiri umwe yabaye flop undi yabaye muzima ni ikintu batangira na sezo kikarwara kirakemuka rero gite bwa mbere bagiye bahindura ama scouting yabo sibyo biranga bwa nyuma ejo bundi Charles Baraza na ese n'uwapfaga kugerageza byarangiye bamuvuga ati aya nacyo kirahusha cyane sibyo aragenda ariko none twabuze n'umeze nka ese batekereza uwi bugande kandi wajya kubona ukabona yabawe ntumenye uko bipfuye uwo batekereje ahantu ntumenye uko baguzemo umudefense ujya kuba muzima bagatekereje rwose umuntu ari kuvivura ukayibera gukunda ibiganiro nawe bakabanje bakubaka ikintu Rayon Sports mu myaka 5 irwaye nicyo umwataka sibyo ibi nibyo urabyibuka nibyo twabwiraga Faustinho tuti muhire kevura ajya kumwongera izindi 20 urajya kubanza kurenga udefanda serumogo ntiyaharya afashe miliyoni 40-50 ugashaka umwataka kevuka muha amasezerano uyu mwaka umwe dore ko nabyo nyine bigaragara ko nawe nyine ari ibyo byo urajya kurundanya ba rutahizamu wagiye wa 10-10 waguze mu muza guheka iryo ni ikosa rwose bakoze ni ikosa noneho hari ubigiye no kubera Rudubi sibyo muri aba bakinnyi bose baguze baje gusimbura Ruvumbu nta n'umwe uri kuri na kimwe cya 10 kuri Ruvumbu ntawe muri Mediane
Yuvumbu nubango yabaga yaheka Rayon Sports kuri passe nziza ibyari igitego sibyo kuri kufray ibyari igitego no kwishote rye ryabyari igitego garitse za ruvumbu uyu munsi nta mukinyu zifite muri Rayon Sports. Rayon Sports nirabona umuntu ushaka gusimbura Ogera ariko ngiye burya dama nyina mbona ya asa n'uwabijyamo inde Adam igihe yahawe umwanya ariko yose uko atarawuhabwa igihe nyina ni ikibazo cy'umutoza kuko aho ngaho turaza kubigarura ku mutoza kuko umuntu igihe cyose yawuhawe yagaragaje ko ashobora gukora igitandukanye n'icy'abari mu kibuga bakuru turongera rero Leonidas tujya hagati Rayon Sports ifite abamediateri bakina style y'umupira usa abo ni bande ba kevese niba ngo niba Rayon Sports ifite Richard sibyo zero meme keve urumva Richard barusha mu rushaka no kapite na gosha n'ibiki byose sibyo acyo we anakina n'inyuma ya keve wenda mu gace ya keve ashobora gukina 10 ariko 10 na none idatanga pass burya nishoboka urumva nayo nta kigenda cyane urumva aho kwakinisha keve ahubwo nakira ubwo arasanga rukuru pa play sibyo Rondas akasanga fisto akasanga na Harune niyo zimirika ariko Harune ari kuri benshi ntiwamu nyine yaba ari benshi ariko arahembwa amafaranga se ntagenda ndetse umwanya umwe ni umwanya umwe ubu maze kubaho bangana nunamujyana ku ruhande urabasanga agiye kubangama sibyo ubwo uyasanga abona Bagayogo umwana ukwiriye kuba ariwe cyitegereza ubakakanya umutoza atari guha umwanya kubera ko afite benshi agomba kugenda areba ahinduranya niba rero we yahaga umwanya burundu kurabizi Faustin dutangira ahangaha ndi kwa niwe muntu wazanye Bagayogo aho avuga ati adama muzanye ngira ngo nutu nta kanyoni mvuga ngo tuba ngo numukinyi usanzwe sibyo ariko igihe hagiye ariko umuntu wese abonye mu akabwira ati umwana dufite hariya w'imoso azica umuntu sibyo ubwo ariko batekerezaga bahise bajya kureba pa play kandi n'abanyamahanga babiri bagiye gukina ku mwanya umwe ariko papure hari karita nyinshi bamubonagamo nk'umukinnyi ibyo byatewe nuko nta mutoza Rayon Sports yari ifite gato utsinze ibitego uretse gato papure ariko ntabwo kumugura nta kibazo nanjye kwa ruko wenda ajya kuri ujya nko kuvuga ba Haruna na Fisto abo ngabo n'abakinnyi bazaga ku myanya iri abandi bantu ko rukundo yari afite ibitego icyo cya ruvumba bavugaga cya kufura nawe yerera zitsinze uvuga uti umukinnyi wanatera harimo nyine rukundo je Bremen Rayon Sports kuko na mwana bamufataga katazahita yarafite imibare igaragara rukundo si Bremen Rayon Sports kuko kugeza n'ubu ngubu nibo batavuga bati ese rukundo wenda niba iyo tuza kuba twaraguze umwataka rukundo akajya inyuma ye n'abandi wenda bashoboye bakajya ku mpande ntabwo byari kubyara umusaruro ariko niba bajya kumuhagika kuri atake kandi bazi ko atariho ye akina waba umurenganyije urumva ni ukumurenganya tujya ku cy'umwataka batakemuye ariko tukajya noneho gukitwa Faustin twese nawe ndasaha twaravuga ati Rayon Sports ikeneye umwataka w'umunyarwanda uzajya usimbura yego ni urimo tukavuga ati munagaruye Yannick hari icyo byabivuze akaba ari umusimbura urawo aho kuzana Haruna cyangwa Fisto ya azo wamugana aho kuzana Fisto no ye no gusimbura negana n'uzu yarari sene yaragi erega n'uwo mugunga nubwo tuvuga tuti wenda yari ariko wavuga ati muri reyo yahagarara reyo bazaje bakicyaha yari yarapfafanye hari yabari kujya bamucyaha nta chepe uko nta chepe ikomeye mwamutwerera nta tayipere guwe subiraga yaba muri reka Faustin nyu wibuke ko yaba ari ubuntu nta amafaranga baba bari akomeye guhembaga ukamuha ko gashaka yaza ukamugerageza ukareba niba bivuga ko prince bari babizi kashobora kuba mu mwaka n'igice gakiri nemera kuri Yannick Bizimana yari ahari kandi we ni umukinnyi wabaye muri yoro yubitse cyane cyamaze ukanarwana n'ibyo bya Taiba ariko se aperi yura yare ntabwo yareka yari yaranje amasezerano erega byose ni ukugerageza Faustin kugerageza niba udafite amafaranga faranga yo gura rutahizamu wa wundi abo bangu babiri bagenderwa kunani nta numwe wabuze Shabarara nkuko ubivuga yari araho ayisigaye yagiye kumuronduza imaze kubona udufaranga iramubwira ati garuka none se ubuke uzi kiriya cya Desire cya Marine ntikiri nticyakoze imyitozo iwabo ntikiri kubitsinda bibiri nticyagiye muri ya match ya APR ntabwo cyayikinnye kimaze gutsinda ibitego bibiri ntabwo bavuze ngo kandi bari nta mwataka wundi barafite bavuga ati mwakiretse akaba ari aho kiba kiraho rega hari imipira igera y'imizamu mu benshi iyo ugiye gusimbuza avuga ati jya muri umunyarwanda sibyo kuri benshi ni ubura umuntu ujyamo rega na APR nubwo tuyivuga ntihire buri umunyarwanda mwataka ubundi uretse agahararo reka dufate nk'urwataka ruheruka rubi rwa Rayon Sports ni nk'uruhe
sisugira oya umunyarwanda avuga ku runyamahanga oya kunyamahanga ni benshi wabiritse nyine wenda ja kurugereranya nabo ngabo rero no manga umwataka kuri point yego none cyangwa taraburewe aha kuza nabaturaburewe cyangwa bagomeza bagomeza kucyo zana cyagomeze umwe wanyu uzi ukagiha umwanya utakize kikabyica kikabyica kwataye namahirwe wiwanyu kuki kuha yanike cyangwa mugunga byo bikunane kuko biragaragara ko nta mafaranga ufite wena ngo tuvuge ngo waguze ubarushe none nibuze nyinyamahanga kirimo n'amafaranga nayo uyakoresha nibyo twavugaga mu buryo butari bwo nyine niyo nakubwira aho yasaranganye niba ufite serumogo ukajyana Didier hari igihe wabireka ukavuga uti izi miliyoni 30 cyangwa 25 kandi teranye izindi cyangwa umwataka 60 mu byo rero sport yagomba kubanza kureba dukeneye umborenge w'udefanda cyangwa dukeneye ushyira file oya buri wese akubwira ushyira file wakenera suda ubuze umurenga arimo arabishyira ibintu byose bibanza kubakira kuwushyira file kuri file keve mbere yo kuvuga keve ushyira file iranga mwari ubizi ko ari umuwinga si umwataka si byo n'uyu mutoza cyiza aravuze ngo natse umwataka bazanamo umuwinga erekana iranga nawe ntitwamwemeraga ku kigero gihagije nawe ibitego yatsindaga n'ibice byose by'ubuhinga nawe bibonaga nawe yamwaga profile ya Rayon Sports rwoje buryo twabonaga izindi zirimo kuyubaka n'uburyo na Rayon Sports yayubakaga Rayon Sports wericaranye na Elijah sibyo amafaranga birangira bimeze nk'aho mutumvikanye kandi miliyoni 40 ntibivureka mu mborenga ukabanza ukagura uyu izi 40 zari kuba zihari cyataka gihari kiri mu kugongo buriya rero uvuga nk'ibintu abantu bakaguseka nk'ubu nivugiye cya Ruhinda abantu bavuga bati cyenda nkubivuze Ruhinda se nyine yabazonze none se ntikiba kiruta ntikiba kiruta babandi navuga babandi nyine utazi kiba kibaruta kandi nta kibaruta ariko abo ba Ruhinda ntabwo aribo bakenewe ngende ngo mutangazaje ibyo oya ndi muri ibyo uvuga mutangazaje ibyo kuvuga ngo wa minimije amafaranga uri bugure aba defenseri nabo hagati ukagura umwataka yego byo nange ni first choice ibyo ngibyo ukushaka gukemura ikibazo ni nko kuvuga ngo ko byanze ngo nubundi ngo wabikora gutyo ibyo nabyo ni ntabwo oya si byo no guhimana nta gisubizo kirimo uvuga oya reka oya iyo first choice yanze ubwo so uwo Ruhinda uvuga ni ekipe ya Mugozi ahubwo avuga ngo ndi mu murongo wawe vuga uti aho kugira ngo njye kugura uwo mu defenseur umborenga mbere yo kumuzana sinaca kumwataka Elijah ko yarahari mubona tuce atari we na gusa samwe gukora umwabishyushyaga bye byari kuborohera ibyande bya Elijah cya umborenga oye kipe yari muri crise ukeneye kwiyungana ariko nanone yarakubwira ngo tuzashakana rutahizamu none birangiye nawe izanye niyo mpamvu reka niba mutishyura tuti ni amakosa y'ubuyobozi ngiye burya rero aho gutwarwa n'icyo gitutu ni iki 30 ziba ari nyinshi nashatse vuba vuba nyine niyo mpamvu ndaye tubasubiraho jeje barakubwira ngo na rutayizamu tuzamushaka ubu uzanye rutayizamu mbere ahubwo na umborenga se umborenga nako ibintu hunde ni no mpamvu mbwira ngo umborenga nako yagomba kuba priorite ya wa mbere ari urebwa utarabona umwataka icyo ni indwara mu myaka 5 Rayon Sports irwaye sibyo ikintu Rayon Sports kuvuga ngo ba Fisto na ba Haruna abo bose baza nashaka umwataka ereguba abo ba wababona nyine ubu n'ubu hari abakinnyi bameze nka ba Fisto b'ubuntu bakiri aho ngaho aha abo ba winga b'ubuntu barahari bakiri aho ngaho b'ubuntu badafite amahirwe ariko rutayiza wamugenzi ibyo ntabwo nanubu njyewe rwose mushuti wanjye witwa Namenye nta kibazo dufitanye ariko wagiye muri scouting ugiye muri Senegal ujya wenda n'ahandi ariko ugomba kubanza scouting ya mbere Rayon Sports yagomba kubanza gushaka rutayizamu ariko noneho bagiye kubihuhurira nubwo bajya kubabisobanurira ngo yewe ngo umwataka ngo twamuzanye ngo twaje tubizi ko ngo yavunitse ibyo ni ibisobanuro ibyo byapfuye byose ubizi ko ukeneye umusaruro ejo azava azakira ryari azaboneka ryari azagira fitinesi ryari uzamenya ubushobozi bwe ryari ubwo nubwo umuzanye ubushobozi bwe ntabwo tubuze ngo arabufite ikindi Foste tubese tubirangize twemera mu bushobozi bwa Rayon Sports ariko watandukanye n'umutoza kare wagombaga kuzana umutoza wundi kare nk'abantu mwe naryo rikaba irindi kosa ry'ubuyobozi ya umutoza waracyataka twarabivuze kuko niba tuvuga tuti APR iri gukina ni imikino myinshi ifite imaze gukina n'uwo mutoza wa kare nawe ntakirimo nako n'uwo mutoza wa oya we warabivuze aravuze ati ibikoresho yakoreshwaga n'uburyo bamukoreraga
ese murabizi ko uwo muntu arafite bamuhekaga umubise muri ijana kujana ko muzamuheka nko bamuhekaga kukorega ibyo bintu Faustinho nubwo wenda wajya yarakamwimbira ngo nyamara ngo byakoreka bira bintu Robertinho avuga ntago bishoboka muri iki gihe rwose yabihe bira w'iki gihe warano nibyo ushobora kureba nabi bakabigufungira ndabaza no gufunga ndabaza no gufunga uwo warwana imishara rero ndasebyira iki gihe barajya muri bajya muri none se ngende kureba byinshi nibyo nkubwiye nujya guheka abakinyi uzibagirwa ubushaka at the end of the day birarangira igisubizo aha igisubizo akakanya kuri munsi akakanya njewe kwashakaga ikibazo kiri turabibonye ko harimo amakosa akomeye ubuyobozi niba mwumva muzagaruka sibyo kwiyamamaza buzagaruka nyine mu kuvuga ngo bizasubira ku buyobozi sibyo waya mbere yo kwiyamamaza ariko reka turanze turebe nyine buryo umuntu arije usanga yamaze no gucika intege no nidasi arimo kubiba yigendera aravuga ati reka nigendere urumva aho ari yuta by'umwaka aka urumva ubuyobozi bwagenda njewe muri metode yanjye sibyo kandi ducaka igisubizo cyanyacyo njewe mbibabwire aka kanya ndi umuntu wisabira Jean Fidel namubwiye ati mwampaye Rayon Sport ni mu myaka ingahe nembanye nayo rwose ntacyo ntakoze ntacyo ntagize ikipe yanyu ngiye ariko sinzi nanjye wayifata icyo rero ahubwo rewe mukangurira kugenda uragira mujye mu muhanda niba hagumye rero ndase sibyo aka kanya dusigaje iminsi ingahe dusigaje iminsi ngayo transfer izifunge uravuga uti sinzi uwayifata uti kandi nanone nayireke nyine njyewe ikibazo kigaragara nuko naho nanagumaho ntagire icyo ahindura biraguma kwa kuri aka kanya niwo asigaje iminsi ngayo uyu munsi 20 kangahe ikibazo cya mbere umunsi 20 na 7 ikibazo asigaye iminsi 4 nashake rutayiza muri iminsi 4 transfer izifunge rutayiza amazi ishobora no kumuzana rega Robertinho nawe ni dawe ikibazo niki igisubizo uramini konkrezio turimo turya dushaka umwanzuro rutayiza mu warakenewe simbi hakana aka kanya se yaboneka simbizi nyine niba byagorana ni nkuko gukugura nabi ukaba wazana iki rutayiza mu bwami ibyo uri kuvuga uti ni bashaka abo bamugenze cyangwa se abo ba faruko ari ikipe zivuye mu za Champions League na gindi gahunda zari zifite barutayiza mu zabariraga mucyo izivuyemo zose ariko rero reka nkubwire urutaza amamubonye byaba byiza Faustinho ariko nanone uwitwa Robertinho bakamwicaza bati Robertinho burya si ubwubu niba navuga ngo bakamukoreramo niba navuga ngo